Ubwo ndi umwana wakuriye mu itorero, bituma rero mbikunda cyane, ni ibintu mba numva nisanzemo, nicyo kintu nkora nkumva ndishimye. Ku manywa ndaruririmba, nijoro amarira aratemba, rumara ubwoba. Mwami wanjye Yesu, uri ngabinyigira, ungoza imbere n'inyuma, sinyikangwa na Satani, ungoza imbere n'inyuma. Everyone, murakaze neza kuri YouTube channel yacu Gospel Rwanda Corner. Naho tukora ku biganiro bijyanye na gospel, tukavugana n'abahanzi, abakizamuka, abagafashe se, abantu bose barisanga as long as ari mu by'Imana. So uyu munsi turi kumwe n'umu guest hano, n'umuramyi. Reka tangira bibwira. Murakoze, nitwa Mumporeze Sharon Cyuzuzo. Ndi umuramyi nkuko wabivuze. Okay, Sharon usengera hehe? Nsengera muri yari Masaka, ubwo nangirikani. None se niki cyaguteye kumva nyine waba umuramyi ugakoresha ijwi ryawe mu byo kuramya, ko abenshi bahitamo kubikoresha mu bindi bintu bisanzwe ko wenda aribyo byinjiza cyane? Ikintu cyane rero kuramya, nakuze n'ubundi nyine ndi umuramyi, ubwo ndi umwana wakuriye mu itorero, bituma rero mbikunda cyane, ni ibintu mba numva nisanzemo, nicyo kintu nkora nkumva ndishimye, niyo mpamvu rero nakuze nisanga ndi umuramyi. Okay. Tubwire ni nk'iyihe Bible verse igufasha ku buryo nyine wumva ko n'abandi bari kukureba guteza amatwi yabafasha? Iri muri Zaburi 103, avuga ngo umutima wanjye himbaza Uwiteka, mwa bindimo byose mwe muhimbaze izina rye ryera. Aribyo nanjye nkora, umutima wanjye uhimbaza Uwiteka, nkanabikoresha nyine ndamya Uwiteka. Ego. Okay, noneho ugiye kuduherezaho akantu gatoya ko kuramya nyine uhimbaza Uwiteka, ugiye kuturirimbira imwe mu ndirimbo nyine ukunda, numva igiye gushyira nyine muri mood yo kuramya, kugira ngo abantu babone ibintu byo gukora. Indirimbo nkunda ni nyinshi, ariko hari indirimbo indimo ubwo niyisize aka kanya, avuga ngo nubwo amagambo yanjye ataba menshi, shimwa Mana kuko ndamahoro, mutima wanjye himbaza iyo Mana, unezerwe kuko ndamahoro. Ego. Okay, mwabyumvisha afite n'ijwi ryiza, arahogoza, ni umuramyi. Amen, Zaburi z'Uwiteka. Ndagira ngo use nkaho uri kwigisha nyine abantu baguteza bari kukureba, nyine ugira ijambo bagenera wumva ryakora ku mitima yabo bakeneye kugira ngo bahembuke. Ijambo bakeneye kugira ngo bahembuke. Okay, ijambo giye numva nababwira, Yesu Kristo ni muzima muri twe kandi aracyakora. Rero abantu cyane cyane abarushye, abaremerewe, tujya tubiririmba ngo basange Yesu abaruhure, ariko nyine ijambo nababwira ni ugukunda Imana no kwigandukira no gukora ibyo Imana ishaka. Ibi byose iyo ubikoze, ibindi byose nk'uko Bibiliya ijya ibivuga turabyongererwa. Dushake Uwiteka Imana n'umwete, ibindi byose byo mu isi, ubukire, ibiki, tuzabyongererwa. Yego. Okay, noneho ukivuga kuri ibyo, ndashaka wombwire ku giti cya nyine ubona kuba uri umuntu wizera nyine mu Mana ari nyine ni nk'uwe mumaro bifitiye ubuzima bwawe cyangwa ku bugingo bwawe. Kwizera Imana rero ni ibintu byinshi, kuko reba kwizera nk'umuntu utazi utarabona, ariko ukizera ko ariho. Rero kwizera Imana sinzi ukuntu nabifata, gusa ni ikintu gikomeye cyane. Kwizera Imana ni ikintu gikomeye cyane mu buzima bwanjye. Hari igihe urwara ukizera Imana kuri bukire kandi bikaba. Kwizera rero sinzi ukuntu nabigusobanurira, gusa ni ikintu gikomeye ku buzima bwanjye, kwizera. Ego. Okay, noneho ugira ikintu ubwira nk'abantu bari kukureba, wenda nk'abantu bari munsi yawe, wenda babumva bashaka nko kuzaba abaramyi, ubabwire nka challenges muhura nazo, sibyo? Ibyiza birimo, yawe nababwira ijambo nyine cyo kubatera morale. Rero challenges ziri ku muntu w'umuramyi, umuramyi arigengesera. Nk'ubu ntabwo umuramyi yajya
nko mu tubyiniro ngo abyine nyine uba uvuga ni umuntu uri bumbone ndi kubyina hariya mu kabyiniro n'undi muntu uri bumbone mfashe mikoro ndi kuririmba indirimbo zihembura umutima aramfata ati izo rero ni challenges ziba ku muramyi ugenda wigengesereye hari uwo noneho hari n'undi wambara kugira ngo ube umuramyi. Noneho rero ikindi kintu nabashishikariza kuba umuramyi ni ugukora ibintu babikunze ukaramya Imana ubikunze bikuvuye ku mutima nta kindi. Okay, noneho tujye mu buzima busanzwe nyine. Ese uriga cyangwa wararangije like nyine normal life havuyeho kuba uri umuramyi? Amashuri segonderi nayishoje umwaka ushize, ubu ndi muri kaminuza ya mbere. Yego. Wiga ibiki? Niga journalism, ubwo ni itangazamakuru. Urumva ko yiga itangazamakuru arabazi. Kuki yahisemo kwiga itangazamakuru? Nakuze narubatse umunwa. Nicyo kintu cya mbere nyine cyatumye numva nawubyaza umusaruro. Yego. Murabyumva abandi bana? Okay, noneho umuntu w'umuramyi mu kanya ruturirimba kuturimbayo gatoya byibuze kuturirimbira nk'uturirimbo nka tubiri. Urumva udutaramireho yaba ari twebwe turahana bakurikiye nyine kuri YouTube channel yacu. Right? Kanumve ariko hari indirimbo imaze iminsi ndimo ivuga ngo ubwo nari mu mubabaro nambaje Uwiteka aranyumva Uwiteka aransubiza anshyira ahirengeye anyuzuza amashimwe yo ndamushima kuko imbabazi ze zihoraho. Okay, hari n'iyindi ivuga ngo ku manywa taruririmba nijoro amarira aratemba rumara ubwoba rutuma ndirimba kubimenya nibwo buzima no mu mwijima ndareba umucyo kubimenya nibwo buzima. Okay, mwabyumvisha ariko yuko aririmba neza, right? So tugana ku musozo. Nubwo twatangiye tudasenga ariko ugiye kudusoreza udusengero turagize Imana twebwe n'abadukurikiye kugira ngo ubuntu bw'Imana butugenderera. Twubahe Imana dusenge. Mana turagushimiye kubw'urukundo rwawe n'imbabazi zawe. Turagushimiye ko wabanye natwe, wabaye mu ruhande rwacu. Turagushimiye ko waturinze twatugejeje uyu munsi tugiye ku mwuka w'abazima, waduhaye guhura turi bazima, nta n'umwe urwaye, nta n'umwe ufite ibibazo, nyagora ku ngo mushimwe. Tuje imbere yawe rero turakwinginze ngo ukomeze utwambike imbaraga, tweretse n'abadukurikiye ubahembure, abafite imitima yuzuye agahinda ubasange nyagora ku ngoma, abananiwe, abarushye mu izina rya Yesu Kristo basanga. Ubwami bwawe nibukomeze buganze ku buzima bwacu, turengere twigaragarize, ukomeze uturindire mu buntu bwawe, ni mu izina rya Yesu twizera, amen. So urakoze cyane. So guys, uyu munsi uyu ni wari mutumirwa wacu w'umunsi, mwakoze kuri cyane kiganiro. Stay tuned for the next video, mbabiza bari umuriro. See you later.